Mukeshimana Claudine ubarizwa muri polisi y'igihugu akaba akora kuri station ya by'Imana mu karere ka Ruhango ubwo yaratashyaga na saa 12 n'igice z'umugoroba yara yatangiriwe n'abagizi banabi maze baza kumutemesha umuhoro ku buryo bukomeye cyane ibi byabereye mu mudugudu wa Rusororo mu kagari ka Kirengeri ubwo uyu Mukeshimana Claudine yari mu muhanda wa kaburimbo atashye ngo baje guhura n'abagabo bageze kuri bane maze ngo baza kubambura ibyo bari bafite birimo telefone n'ibindi bikoresho bitandukanye nyuma ariko ngo abagizi banabi ntago baje kunyurwa ngo maze bafata umuhoro batangira gutemagura Mukeshimana Claudine mugenzi we ngo nibwo yaje kuvuza induru maze ngo abaturage baje gutabara aba bagizi banabi bababwira ko ngo ni baramuka babegereye nabo ngo baza kubakorera nk'ibyo bakoreye bagenzi babo kanireka njya kureza nibaye ku muhanda basamuka nkimara kuzamuka ubwo nahise nkubitana n'abantu batatu maze gukubitana bwo kubera ko nari mfite itoroshi bahise bambwira ngo zimya ngo hita uzimya itoroshi yawe ngo cyangwa nawe tukurangize ubwo njye nahise bahita bambwira ngo hita usubira mu nzu mpita nsubira inyuma nyine mpita njya ku muturanyi wari uhari mpita njya mu gikoni cyabo maze kujya mu gikoni ubwo bahise bamanuka hepfo y'iwanjye bahita bamanuka mu rutoki baragenda ubwo nahise nkomeza ndazamuka ngeze hano ku muhanda mpita nsanga umuntu bamutemye akaboko bamutemye na mwene hano mu mutwe na hano gutya imbere ubwo ariko nyine mu gutaka nyine abantu baje mbese bitinze barangije kumutema twari tumuze hano umupolisi atemye ikintu twe twamenya ntiba hari icyo bapfaga gusa muri twe twabonaga ko bari babigambiriye kubera ko yaba ari ukuvuga ngo bamwambure baba bamwambuye ibyo yari afite bakamureka ntibamuteme umupolisi kazi nta bibazo yari afitanye n'abantu ahubwo nabashaga kumuvutsa ubuzima batifuriza neza mugenzi wabo umva ko bamwambura ubuzima nta bindi inzego zibishinzwe zirimo zirakora akazi kazo natwe nk'ubuyobozi bw'ibanze turimo turakorana nabo amakuru badusabye tukayatanga ibyo birimo birakorwa kugira ngo abantu bashakishwe babe bafatwa bashyikirizwe aba bagizi banabi ngo bahise birukanka kugezana n'ubu ngo ntago baramenyekana naho Mukeshimana Claudine yahise ajyanwa mu bitaro bya Kabgayi aho yari yatemaguye mu mutwe amaboko ndetse n'ikiganza umuyobozi w'umudugudu wa Rusororo na bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu baganira na BTN TV bavuga yuko ngo muri aka gace hakunze kugaragara aba bagizi banabi bakunze gutega abantu mu masaha nimugoroba maze ngo bakabambura ibyabo abagerageje kubarwanya ngo bikarangira baba batemye cyane kuko abaturage bahageze batabaye bavuga ko bitari byoroshye kuko bashubijwe inyuma n'imihoro yabo bagizi banabi bakubiraga mu muhanda nyuma yo gutabaza inzego z'umutekano yaba polisi na ribu babashije kuhagera babasha gufata amakuru dutegereje ikiri buve mu nzego z'iperereza icyo kwavuga irondo ryo mu mwanya tugiye kujya mu nama dukangurira abaturage n'abakora amarondo n'ubuyo n'inzego z'ibanze dukorana kugira ngo irondo rijye ritangira hakiri kare muri ayo masaha kuko biragaragara ko bikinga hagati y'amasaha ya saa 12 na saa 1 y'ubwo irondo riba ritaratangira gukora muvoma yo gutembera cya kabiri nuko twasaba ko aya matara yo ku muhanda kuko babagizi bana bigaragara ko bari bikinza ahantu hasa nkaho hatameze neza cyane hatari itara kugira ngo amatara nayo adufashe mu gucunga umutekano wo ku muhanda inzego zibishinzwe zikore irondo rihagije riduhe n'amatara ku muhanda ko haba habona byibura tuba twabonye n'amasura yabo ubwo bagashyiraho n'abantu bagomba kurinda ku muhanda kibura bahura bagenda bumaze kwira umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa by'Imana Mutabazi Patrick ku murongo wa telefone agana na BTN TV nawe yatwemereye amakuru y'uyu mupolisi kazi waje gutemagurwa n'abagizi banabi navuga ko ari mugoroba uko byari hafi mu masaha moya z'ijoro Claudine yari arimo atahava mu kazi yerekeje mu rugo wageze ahantu hari bari bwije nyine bahura n'abantu batatu ubwo buryo rero nibwo bari bafite n'umuhoro baramutema turakurikirana haba ari uku reba cyane ibice nyine biba birimo
umwijima iyo bwije ako gace abantu bakaba bakazi irondo rikaba ryahagera muri amasaha abantu bakirimo bagenda. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga aho Mukeshimana Claudine bamutemeye yasanze umuvu mwinshi w'amaraso, turage bakanavuga yuko ngo yakomerekejwe cyane. Si ubwa mbere muri aka gace yakunze kumvikana inkuru nk'izi z'abaturage bakomeje guhohoterwa batemwa n'abantu batazwi ndetse ariko bakanabambura n'utwabo mu masaha nimugoroba. Iyi ni BTN TV. Nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu kagari ka Kirengeri, ni mu karere ka Ruhango mu ntara ya Maje. Aba baturage baravuga ko ubuvumo ari ahantu nyaburanga hasurwa n'abamukira rugendo, gusa ngo kuba hari abantu bitwikira ijoro bakaza kumena imyanda muri ubwo buvumo ari ibikorwa bikwiye guhagurukirwa ndetse no kwamaganirwa kure, kubera ko biteza umwanda ukabije ndetse akaba ari no kwangiza ibidukikije. Uretse kuba imyanda imenwa muri ubwo buvumo ibangamira abahakorera ubukira rugendo, ngo binabangamira n'abahatuye kuko iyo myanda ishobora kubateza uburwayi. Ubundi kivumo ni ikintu cyiza, kivumo ntabwo gikwiye kwangirizwa. Kiriya kirane ikintu kirimo gikorora amadovize yo hirya sikomeze ibyo bintu aje kubireba aje kwirebera zikari ibintu biri gurote hari yaje gufotora agafotora ibyo bari byo mwa ntazo bwanze hari genzagamo nkabona birambangamiye iratubangamiye kubera ari umwanda kubera bamename mu nyanda ibisimba bikabizana bikagenda biri kubigutama hano mu mbuga ikibazo nk'ubipambe nk'ubingoni ikifashe ikijana hano hejuru ikagitaha hano nko kunza none se pambe si umwanda soko ageze ubonye atari umwanda umwana yafashe nk'igipamba akakibona ajya ngo nikintu agiye gukinisha agasanga ararumanyaguje si umwanda si. Aba baturage barasaba ko hashyirwaho ingamba zihariye zo kubungabunga no gucunga umutekano w'ubwo buvumo kugira ngo abantu badakomeza kubwangiza babumenamo imyanda, ikindi kandi n'abajya bafatwa bamenamo imyanda bakaba babihanirwa. Ariko kiracateza consequences zitandukanye tofauti. Ikivumo ntari ngombwa ahubwo bakagombye kugira ikintu cyabyo bakamenya ikibazo cyabyo aho bizaba wenda bakazagira aho bazabigenera. Nuko bakorera isuku kabako bakora mwako dusantire bose mukabategeka abantu baze baramena. Ubwo bashye umurinzi ubwo bazabona bamufate. Sibyo ra. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze Tuyisenge Vedaste yavuze ko bagiye guhagurukira no kugenzura abantu bose badafite uburyo bwo gukusanya imyanda iva mu ngo zabo cyangwa se aho bakorera, hanyuma hashyirwaho ingamba zikaze zo kubungabunga ubwo buvumo ndetse no gushyiraho ibihano bikaze ku bazafatwa bamenamo imyanda. Turi buze kubigenzura dusanze ari byo urumva koko aba ari ukwangiza ibidukikije, twashyiraho ingamba bafashwe bakaba banabihanirwa ariko ibidukikijwe bikabungabungwa. Ni ikibazo ariko muri rusange habaho amakoperative ashinzwe gutwara imyanda. Icyo biba bidufashije ni uko tureba tukavuga tuti ni bande badafite aho bamenya imyanda, kuko niba hari kampani zishinzwe isuku ziza gutwara imyanda umuntu uramutse atayirimo ngo niba abandi bitwikira ijoro bakaba bajya kumena imyanda aho bidakwiriye kubimenwa bitewe n'uko wenda bada cyangwa se ugasanga nta ngarani bafite. Kubanza tukagenzura tukareba koko turage bacu baturi iyo santire bose bafite ingarani, abatazifite se bari muri ya koperative bafitanye amasezerano na koperative itwara imyanda. Kugira ngo izo nizo ngamba mu buyobozi turi bukurikirane kugira ngo twongere tubishishikarize abaturage kandi tunabibutsa akamaro ko kurengera ibidukikije. Kubera ko usanga imyanda y'ubwoko bwose ibora ndetse n'itabora byose bimenwa muri ubwo buvumo, aha ni haba abaturage bahera basaba ko iki kibazo cyahagurukirwa, naho ubundi ngo bikomeje bityo byazateza ingaruka zikomeye mu bihe biri imbere, haba ku bahatuye n'abaza kuhasura ndetse n'ibidukikije bikaba byakomeza kwangirika. Gaston Irembere, BTN TV. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabajije bamwe mu bagore batunganya ikawa bo mu murenge wa Gikondo mu ruganda rwa Rwakofu bakora nkanya kabyizi basabaga ko bakagombye kuba bakongezwa amafaranga akava ku gihumbi ngo dore ko ubuzima bwari bumeze nabi nk'uko babidutangarizaga. Igihumbi nimba nyimuze kontagisi byagenda gute? Nayo yaruye ibibazo rero byaratorenze twatorenda gusarira muri wa ruganda. Noneho tukaza saa kumi n'ebyabandi hari abaturuka za mageragere byibuka n'urugendo. Noneho tukaza hano munote y'igihumbi, noneho twagera dusohoka amasaha nyirizina nibyo tukongera tugasohoka mu yandi masaha ya saa kumi n'ebyiri, ahubwo twashatse kubera ko yuko ikibazo turiho tugihurijeho turi twese. Igihumbi nawe uri umuntu mukuru, igihumbi uzakishyuramo inzu wishyurira abana ishuri uhahe
ibase ibyo bintu urumva bishoboka nakarengane rwose turabwirirwa nakurara tukarya amafaranga duhembwa muri rwa kofi na chamara abana bacu tubasiga rimirambara kubera amafaranga igihumbi igihumbi nacyo kitumarira n'ukuri kw'Imana ikibazo dufite nicyo gutora ikawa tugatasa 12 bakaduhembye igihumbi nta kintu kidufasha pe nta n'ikintu tugihamo ibintu byarahenze baranyita katukira nijoro igihumbi nta kintu aha bakomezaga bagaragaza yuko n'ubundi ubuzima bwabo budagaze neza ngo kandi byitwa ko bakora ewe uwo munsi ndaburara n'abana nanjye ubwo nzarya ejo bundi ari uko yankoreye ko bakora abana bari bujye bari buzinduke bakabyiririrwa ukabijyana mu kazi ku giti cya urigomwa ukabwirirwa ukavuga abana bararya bino njyewe mukuru ntago ndi burye nari hariya abana ikibazo dufite baduhemba amafaranga make kandi dufite abana ibintu byarahenze dufite ikibazo cy'uko amafaranga baduhemba ari make ya ntacyo kitumarira twifuza ko baduhemba amafaranga 300 nkayo muyende umuntu akagenda gahaha none se niba umuntu ajyana igihumbi kikaba kitamuhagije nakarengane bibiri cyangwa icyatanu bibiri umuntu nono ajya mu mihango ntikame kubera gutora ikawa nyinshi umuntu ahora turi ku mugongo buri munsi mu by'ukuri batwongeze basi bagera nka bitatu cyangwa bibiri ni mu gihe kuri ubu buyobozi bw'uru ruganda rwamaze kuba rwazamura amafaranga babahaga akava ku gihumbi akajya ku gihumbi 300 nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi mukuru w'uru ruganda ariwe Akibe Manuel akagaragaza ko n'ubundi ibi bidakozwe bitewe n'iriya myigaragambyo aba bakozi banyakabyizi bakoze ubundi bariya badamu mwabonye na badamu baza ni banyakabyizi uyu munsi baraza ejo ntibaze bakajya gukora ahandi baza iyo babishatse twari tumaze iminsi tubiganiraho tugira ngo turebe aho twazamura tugashyika byatangiye hagati muri uyu mwaka mu ntangiriro z'uyu mwaka ariko mu kwa gatatu kwa kane iyo rero utakoze bije mbere bisaba kongera kuyikora ugateganya ayo mafaranga ugomba gutanga nta nubwo twari twiteguye kubiba kuriya kuko abenshi bari bizeye no ku kazi harimo bakeya duhamya ko babiteguye bagakoresha abandi ahubwo twari twarafashe icyemezo ko kubera ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda igihembo cyabo kizamura kikaba cyava ku mafaranga igihumbi kikajya ku gihumbi na 300 ntabwo twabizamuye kubera ko bigaragambije n'ubundi twari dufite iyo gahunda ibi bibaye mu gihe n'ubundi izindi nganda zigiye zitandukanye zagiye zizamurira aba banyakabyiza amafaranga yabo akava ku gihumbi akajya hagati y'igihumbi 500 gusa aba bakozi n'ubundi batunganye ikawa abanyakabyizi bakagaragaza ko n'ubundi akiri makeya aya mafaranga yakagombye kuba yazamurwa Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.